tu vas suhuje abakunzi ba The Sunset. Uyu munsi ngiye kukwereka uburyo ushobora kwifashisha umugati ukitegura ifunguro ryihuse kandi riryoshye. Mu byo turi bukoreshe harimo imigati, fromage, butter cyangwa margarine hamwe na jambo. Tudatinze rero, reka dutangire gutegura ifunguro ryacu. Turasiga butter ku gice cyo hejuru cy'umugati. Turangiza igice tumaze gusigaho butter, tukirambike ku ipanu iri ku kariro gake. Ku mugati turongeraho fromage ihagije, ibi nibirangira turashyiraho na ya jambo twateguye, hanyuma hejuru twongereho umugati. Bikore ku buryo igice cy'umugati gisizeho butter aricyo kiba kiri hejuru. Tugiye rero guhindura ifunguro ryacu kugira ngo rishye neza. Nyuma y'iminota ibiri, igice cyo hasi nacyo kiba cyahinduye ibara, ubwo rero ifunguro ryacu riba ryatunganye.